Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV. Una muhungu w'Abanyarwanda Jay Squeeze wa mipanga icyogere mu nguba, umwami w'abagore. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana Nyagasani gukomeza kubana namwe aho muherereye hose. Ubu tuvugana turi ku isaha y'isaa 7:17 n'amasegonda agera kuri 2, tukaba turi ku munsi wo kuwa mbere. Mwebwe aho muri bimeze bite? Umurimo uragenda bimeze bite? Ndagira ngo mbere ya byose yuko dutangira gahunda yacu yo gutangira episode ya 17, mbanze kwanza nsuhuza umukire bita Angelo kuva muri Belgique. Ariko ejo maze iminsi ndwaye kamara, ariyo mpamvu nanaherukaga. Ejo Angelo yagushyiriyeho uranyiba. Oya, urumva Patrick, Mugaye. uretse gato nkubwire. Mugaye, Urumva Patrick, ibyo bintu byawe hari igihe by'ubusambo. Hari igihe bikubitana n'uko wenda umuntu nta makara yari afite. None se ngewe utekereza ko ncana kuki? Akantu sinagashimye. Nagiraga ngo Angelo nawe yambwiye ati umuhungu namurundiyeho, ariko Ariko humura, abantu banjye utubuto kwariteme dore n'ibigenda. Ariko Kwariteme imeze ariko reka nabi. reka Urangije nkubwize. urandya mwana. Uretse gato, reka nkubwize ukuri. Hari umuvandimwe bita ubuze muvugira. Muvuge. Muvuge. Hari umuvandimwe bita Mucoma J, umwe mu bakire b'abacoma babayeho ku isi. Cyane. Araza kuza kureba uburyo abigenzamo. Mucoma Jay, nararwaye rwose, meze nabi n'ubu nari Ariko imiti hagati aho irakira. uretse gato, hagati aho ngaho nanone kandi nimero yacu ibiri kuri momo. Undi muvandimwe nawe Iyo nimero mubona muri screen ibiri kuri momo. Undi muvandimwe wambwiye ko muri weekend azanshyiriraho, nawe mushimire cyane. Ubwo ndacyategereje. Nongera gushimira none kandi abantu mwese mudahwema kudukurikirana umunsi ku wundi, mukora subscribe, rwose muri abantu bo gushimira. So twinjira muri episode ya 17. By'agaciro Patrick, ku cyane munsi kuba w'ejo badukurikira. umuvugizi w'Interahamwe Badrama yari kuri live none Ni kigarasha yake. Ya Instagram. So Patrick, wowe ni iki wabivugaho ubonye uburyo abantu bagendaga bamusubiza kuri Instagram, ndetse yatekerezaga ko araza kuza kugira influence cyangwa se akagira abantu abwira amateshwa ye, ni iki wowe wabivugaho? Nkurikije imbaraga yavuganye mbere n'izo yavuganye ejo, urabona ko rwose umutima umucira urubanza. Kuko wabonaga atuje, wabonaga agenda gake nyine, kuko yavuze ibigambo binini kubiretira bitakunda, ariko ubona aricyo umutima ushaka umubwira. Yo, ntakunda, ariko tukaba twabimubwiye. Wabonaga ko na toilette yari yayihinduye, ngira ngo yarimutse. Oya, Nabonaga ubwo yari ari ku kantu k'agakuta Nyine ni igikuta nyine yari ariho. ku kantu k'agakuta Ni kameze ukuntu. igikuta yari ariho cyari Akoze mana igikuta Nyagasani, kimeze cyoka ukuntu. muri senyenge. Noneho ejo hano hari abahungu baje bavuye ku Kibuye mu nkambi, baraza baravuga bati: "Ariko Badrama ni gute yigira umuvugizi w'Abanyamasisi, urumva, ashaka kuza kuyobya abantu, avuga ibindi Kandi bintu ari bihabanye?" twe Banyamasisi. Avuga ibindi bintu bihabanye n'ukuri. Baramwiyama, baramwihanangiriza, ndetse umwe mu bo twari kumwe, urumva, aranambwira, ndetse anabivugira imbere ya kamera, ati: "Badrama ararya ari menge kuko abahungu bamuri hafi." Ati: "Abahungu bamuri hafi." Noneho yananyibwira ati: "Hari umuhungu wanjye baba bari kumwe." Live. Live baba Kandi uratabizi. baba bari kumwe. Kandi atabizi. Umuhungu ngo aramufite korakora kera tugikina football. Uwo mahombe. Ni ukuvuga ngo kera tukina football. Aristotle ujya umbeshya ngo yahitona amasambu aruhukire mu mahoro. Nyakwigendera Nyakwigendera. Kugeza ngo asabye remplacement. Nyakwigendera Mafisango yafashe uwo bita Samuel Eto'o Fils, kandi icyo gihe yari muri Barca, aramufata byanya ba bahungu ngo ni banje Tapu Jeremy, nta n'ikintu bakora. Reka reka. Mafisango aramufata neza, noneho Eto'o yari afite ariko match muri Barcelona, nkeka ko ari nayo mpamvu wenda yahise agira gutyo. Ayo mpamvu. Ebane Eto'o, uzi ibintu yahise akora? Yahise asaba Yahise ahamagara umutoza, aramubwira ati: "Mbabarira kabisa." Nkuramo hano. Hano umuhungu ibintu arimo arankorera biteye ubwoba. Ubwo Mafisango yakinaga za football twakinaga za kasi, nuwo ukijya kugerageza gufata baro yahitaga aryamana nawe. Ni ukujomba. Ntabwo ari ukujomba, yari umupro. Bayita Yari umupro, yahitaga aryamana nawe. Amataki ameze nabi cyane. Bikomeye Ameze cyane. nk'uwitwa Paul Scholes, uramuzi? Paul Scholes namuzi wo mu Germany. Ni umwe mu bakinnyi Si mu Umugermany? Mediateur Man U yagize, sinzi ngo tuka mu kihe gihugu, sinibuka neza. No mu Sinzi cyo uko Germany. yakiniye Man U, ariko ni umwe mu Mediateur meza cyane si yagize. Hari n'undi undi bitaga Del Piero wakinaga muri Juventus. Deli Piero. La Vida. Ndamwibuka. Hari akandi gakinnyi ngo kakinnye muri Arsenal bitaga Ji-sung Park, nako kazi. Yakinnye muri Man U. Ji-sung Park. Yakinnye muri Man U mu gihe cya Wayne Rooney na Urumva Cristiano. ibintu by'imipira, Patrick, kuva igihe ngewe nabonye Uwo bitaga yuko Nani. Kumva se, kuva igihe naboneye yuko rwose ibyanjye na ruhago bitagikunze, nahise nasezera no kongera kunabireba n'ibiki byose. Ubu nshobora kureba match igiye kureba umukinnyi. Reka reka. Nshobora kureba Muri match. Rayon urimo warebamo nde? Ah, muri Rayon Sport ubu ngubu nshobora kujyamo ngiye kureba bita Nikau, nshobora kujyamo ngiye kureba Nikau ni bita mubi cyane. ngiye kureba bita Yannick Bangala. Hanyuma muri Gasogi? Muri Gasogi ujya kurebamo nde? Bayisenge kirimo, najyaga njyamo kureba. Mubajije currently. Currently. Right now. Nuvuga se ko umukire wawe Kenesi aba yarunzeho? Nyine ni wango, right Niba now. arundaho ukaba utazi n'umukinnyi urimo. Right now ngenda Yego. ngenda ngiye kureba match. Nta mukinnyi uzi muri Gasogi. Oya, kandi ngo niyo uvugire. mba ngiye kureba match. Hanyuma bino bintu biba ari amaronko nyine. Mba ngiye kureba match. Nyine biba ari amaronko. Oya, byihorere. Nyuma yaho nereka umukire ko biba ari amaronko. Oya, mba ngiye kureba match. So ni ukuvuga ngo Patrick, rega ubu ngubu Tugaruke kuri Badrama Mupendo. Mupende. Simbizi mwana. Icy'ingenzi ni ukuba mose. Uramutse uvuze Bazi ko ari uramutse ikibura. uvuze ngo ni Mupendo, wagira ngo ni ipendo yo mu rusengero kandi ari Mupende w'igipende. Amakuru ifite nuko ngo yagerageje kwiyahura ku munsi w'ejo bundi bikanga. Reka reka. N'urupfu ngo rwaramwanze. Ariko twarabimubwiye, Ni twaramu ukuvuga ngo y'inkende iri bupfe n'ibiti biranyerera. Ahubwo- Uba wurira ukajya uhusha. Badrama rero ngo yashatse no kwiyahura ngo yiyambure ubuzima, yavuze ati: "Gusaba imbabazi byo rwose n'ubundi yamaze kunya mu bakwe, reka niyambure ubuzima." Ariko njye narabimubwiye. Ngo biranga pe. Njye narabimubwiye, namubwiye. Ngo yanyweye ikinini cy'imbeba biranga. Yanywa kiyoda se? Eh? Yanywa kiyoda. Ubwo wenda nawe wayimurangira akaza kuyikorera. Uze kugerageza kiyoda kubadida. Iyi cyangwa yagerageje nko muri etaje amanuka. Urumva? Ariko ngo yabigerageje biranga pe. Nyuma rega hari ibintu ushobora kuvuga kuretira ntibikunda. Hariya biragoye rwose. Wabonaga ko yari ariho ngo asoma comment, ngo kanaka ngo Yabuze ibyo avuga. Byari byabuze. Reka na twabivuze, tuvuze tuti: "Si icyumweru cyashoboye kibona ibyo posting." Si uko se, ni ukuvuga ngo njyewe rero, ariko narabimubwiye, ndamuhaniye bwa Badrama wakubitira Nabonye n'ubwenge. ikintu cya Pirago ngo yapostinze cy'ikigoryi nacyo. Apfa, ni Wakibonye? Si cyane cyane. Ni urukorye rw'urunyamurenge bita Amakuru Mugaras. nayamenye nabo mu rwashaka aba followers. Rwa Garas. Sonye ko yataginze se. Baragishutse. Nacyo ni cyiza ibyo cyavuze, ngo cyishakiraga aba followers disi. Bakita Garas. Garas. Ni akantu k'akabayibobo kaba muri Kenya ubu ngubu. Niho kaba kari karimo Niho katurongeye. Gakora inzara z'abakora. Ah, Ni akantu k'akagoryi kari aho ngaho kariya ko rwose nta n'impamvu yo gufata umwana. Ariko umuntu bita Badrama we rwose narabimubwiye mbere, ndamubwira ni wowe isi izakota. Nimugoroba kuri live nagiye kubona mbona abana barimo baramubaga. Mu buryo bukomeye cyane. Bamubaga bya nyabyo kabisa, bamubaga bya nyabyo. Ariko ubu nyine yagize imbuga yaziretse, yazivuyeho. Ariko njye- Agakomeza. Urumva? Izi mbuga abantu benshi barazitiranya. Ukuntu bazitiranya rero, atekereza ko ngo yakunzwe kubera ko uwo munsi yashungerewe n'abantu benshi. Urumva abantu ntibaratandukanya guseka umuntu no kumusekera. Harimo différence. Nuwo ngo guseka umuntu ni ukumuha urw'amenyo, kumusekera ni igihe uba umwishimiye, baramuseka akagira ngo bamuseke. Ariko Badrama agira ngo urabizi, ibyo narabikubwiye. Arabizi, arabizi. Nari nanamuteguje, ndamubwira ni umunsi gusa wakoze mistake ukagerageza gushyira hanze iyo ngengabitekerezo yawe, ikurimo, uzabona icyo bita akaga. Aba Hari feedback nk'iki yo harya ngo ugomba guhita uyibona. ngo imbwa ngo yahuriye n'iki? Ku mugezi. Ku mugezi yahuriye nabyo, ni ibyo bahuriye nabyo ni ibiki kujya numva babivuga? Rw'imbwa ngo yahuriye narwo ku mugezi, ngo ni nk'urw'aba, ngo ni rw'umuhungu yahuye narwo i Musambi. Ngo ni ibintu Ngo ni nk'ibyabereye i Ni Musambi. ubuhamya bukomeye cyane. Ariko ngo ibintu bakoreye imbwa ku mugezi shango byari bikomeye. Ewa. Ariko se mbabaza amazi muri mubona niyo mbwa ishobora kuba yamurusha agaciro. Yajyaga yumva. Imbwa zitegura ibisasu kugira ngo zimurushe agaciro. Njyewe rimwe yigeze kuvuga ibintu twicaranye turimo turasangira. Hari ahantu yacuruzaga amasupu hariya nyine. Ngo y'ubunyobwa. Amasupu y'ubunyobwa n'andi masosi. Noneho numva ibintu avuze, namubwira ariko badi uzazana ingwe mu mujyi, bavuga umuntu nyine ashobora kukubwira akuraho, uzazana ingwe mu mujyi. No ngo we wari waramwumvishe kera. Namwana uzazana ingwe mu mujyi. Kubera ubwenge buke ntabwo yumvise icyo nshatse kumubwira. Yabyumvise. Noneho aho ashatse kuyiterurira ngo ayinjize mu mujyi, yo abana bahise bamwereka ko asanga ingwe urugi rurafunze. Ko ingwe zitaba mu bantu. Zijya muri parike. Urakoze cyane. Ni hariya rero ubona nawe hamwe n'ingwe ye yashatse Oya, kuzana mu mujyi, ku bigaragara. atangiye kujya yivugira ngo agiye kujya ngo kwitsimba mu Oya, mwobo nk'ifu. ku bigaragara byanze. Ni kwa kundi nyine ngo kugusesa imigeri, ariko byanze. Byanze pe. Kuri episode ya 10 na kangahe? Ya 17. Muri 50 bizaba bimeze bite? Rega turacyahari. Ni ukuvuga ngo Turacyahari. Ni ukuvuga 909, wait and see. Ni ukuvuga ngo Zigomba kujyamo. Ni ukuvuga ngo ibindi bintu byose twarabiretse. Ntabwo tuyobewe yuko muri Irani harimo haraba Ntabwo intambara. ibyo tubiyobewe. Ntabwo tuyobewe yuko Umunya-Israel arimo ararasa neza cyane Ntabwo Irani ibyo byose. tubiyobewe. Ariko turakomeza. Ntituyobewe rwose ko Maduro akibitswe. Yego. Ariko si ibyo byane, ibyo dukeneye. Nibyo nkubwira, ni ukuvuga ngo twebwe icyo turiho tunafokasinze Reba. ni ukugira ngo Ni Badrama tumuhane bya nyabyo kandi mu buryo bukomeye cyane. Tumuhane bya nyabyo kandi by'intangarugero, Mu buryo- bikanabera abandi akarorero. Ngo akabarore. Akabarore. Ngo ni hahantu umuntu nyine aba yahanwe ku buryo abera abandi intangarugero, ku buryo n'undi muntu ushobora gutekereza ibyo bintu wese yewe nabona ari umuriro wo kwagera kure. Ibyo ni Kandi umuhungu rwose bagiye banamusubiza mu buryo bwiza cyane. Si natwe gusa, dushimire n'abandi bantu bose bagiye babigiramo uruhare, kuko buriya twe gusa rigenda tutanamuhashya, ariko buri muntu wese twamushimye ko yamaze kumva ko ari inshingano ze kuba umuntu wese utavuga rumwe ushobora gusebya igihugu naho cyavuye Ariko naho na biriya live bajya babiripotinga. Ariko kuri live hariya tugenda ahantu hari utudomo dutatu, ugahita ukandaho, abantu mukagenda muripotinga muri bagahita potinga banagisiba vuba vuba. Bakanatangira boshye. Urumva nawe yakomeza kugenda nagira ngo abone abantu bihishemo kandi ari Utwo tuntu ntabwo twazo. ari izindi account. Hari igihe wagira ngo wenda arashyigikiwe n'ibyo yari twavuze by'uko umuntu yaguseka ukagera arimo aragusekera, biba bitandukanye cyane, haba harimo différence. Rero ikintu kiriho ni kimwe, ni uko 909 zo zuzuye. Oya, 909 zo zigomba Ashobora kuza. wenda kuza wenda agacamo iyo nkuru ya jihadi, ariko n'ubundi zo zizakomeza. Dushobora kugenda rero tubanyurizamo utuntu tw'utuganiro dutandukanye, ariko 909 zo zigomba gukomeza. Byange bikunda. Nta gihindutse, uyu munsi turara muri tarani. Ku munsi kino cyumweru kirashira 100 turirimo. Yego, asante sana rero.